ndavuga naho kugira ngo nsubire kumumena ndapasiyanta hangaha umwaka umwe ibiri wenda nshobora kuba ngeze kuri ishuri bari kubashakira n'ibyo kwigamo iri shuri risanzwe umunyeshuri eh haruna rera ati oya nge sinabyemeye haruna kora iki arambira ati dutahe ndamubwira nge nago ndi butahe tuguma hangaha dupasiyante ariko subwo nibwo ntibari yakoze iki twafashe telefone nari mfite telefone bari baraduhaye simukadi ari ngewe ufite telefone haruna nyaka telefone nk'umuntu ugiye guhamagara ahamagara perezida w'icyubahiro wa PRFC aramubwira atanu badushyize ahantu ni habi cyane afanda ati bimeze bitati mumfotorere munyereka ayo mafoto turebe mujya gufotora amasafuriya mu fotore ama mashini amwe akubura ibibuga agera gutebe kubuza ibimodoka byapfuye haruna bimweretse afanda ati oya numutahe gitaraga umukinyi w'ikipe y'igihugu numunoko cyubashwe mu Rwanda ntagagomba kurara ahantu nkanga mufata itike mutahe tubibwira babandi bari badushinzwe bo muri Rohavre directeur technique wa Rohavre aratubwira ati oya twamaze kubashyira muri systeme ntago mwagenda icyakurikiye ni iki haruna yarambwiye ati dutahe ndamubwira turajya hehe hano ko batwimye itike kadutegereza fande azaduhita iki haruna yaciye ku ruhande abona yuko ngiye bitandimo ahita afata ibintu bye byose sakoshi yarayisiga ahita agenda mbyutse mu gitondo haruna ndamubura kuri airport ipari umunsi wo gutaha igihe cyari cyaragerwa baramerekeza directeur technique wa Rohavre aramerekeza ngeze kuri airport nibwo nahuye na haruna nawe afite sakoshi afite isakoshi ari kumwe n'umuntu umuherekeje nawe haruna twatashye tutavugana kubera ibintu yari yarankoreye gatatu kigiyemo Leonidas sinkubeshyaho nari nicaye nuko wenda abari securite cyangwa ntanzira ya hafi wari kunyonyomba gacaho oya abe no kunyonyomba ku mutima naravugaga ni mfite ubushobozi nagiterura nkakiruka aravuze nti mfite ubushobozi haburi minota nk'ita cya gatatu cyamaze kujyamo naravuze nti nta mfite ubushobozi cyangwa ntakirigisa mu nda nahita ngifata nkabaca muri umwe nkakirukanka ejwe twishimiye no kukwakira muri studio za Flash FM muhani Kagugu duherukana turi kimihurura ariko ukiri n'umukinyi ubu twageze Kagugu uri umutoza murakoze cyane Leonidas uraho neza uraho murakomeye amahoro amahoro cyane iminsi myinshi eh nishimiye kugera mu navuga ko ni nk'umuri ofisi cyashya ya Flash FM nibyo duherukana mutaragera hano ariko ni heza nahashimye neza cyane okay firi cyatiro kamera shabarebe kukira ikimusanze cyamuyobotse kirayi ageze ngo ni cyamuyobotse zasangye mana za na za kuruza mu gihe twebwe tugeraho kitari kiri umwimerere we bagikura mu murima bakimushyira kera nigeze kujya Musanze abafana nyine bakunda umupira w'amaguru baze bati reho nitase bati bi ntabwo twabyemera bati nyaboneka bati bagerageze batinde hano tugiye gukura ibirayi tukuzanira hano irangira bite se byaje kurangira igifura cyaraguye umwanya wo kubikura hari urabura no gutaha imodoka ni abantu bihuta birangira nyine ntabitahaje zasubirayo ngo bafite ideni rero ikirayi cyaki n'iki bu mwebwe mugiye murya bya bindi by'imyeru biba bitematema migiwe yirira cyakindi cyakindi igi kiba cyumutse okay eh no buryo uri ku ahantu hari ibintu ni wowe bizaho bwa mbere migi niko bimeze Musanze hara kuyobotsa kirayi cyakindi igi nuko nibindi byaho warabyishimiye ku by'ubuzima bw'i Kigali wumva rwose ari nka bushya kuri wowe nibyo koko Musanze kwanza na mbere ndashimira abaturage b'i Musanze na abantu bakunda sport cyane by'umwihariko rero y'ikipe iri mu bihe byiza nabo babishimye ibirayi uretse n'ibirayi n'ibindi byose barabiguha na abantu bagira urugwiro cyane nkuko rero nidasa bivuze ibirayi byaratugobotse barabiduha ku bwinshi wowe urwana no gushaka transport bigeza mu rugo i Kigali gusa kari akabeho kaho ko nta kintu kaho amaze kukamenyera ngere yo bakita inyababa gaturuka hariya mu birunga ka mu mizo ya mbere byarangoye nshaka no kwiye
guhita nitahira ariko buriya ukura umugati urakomeza ukagerageza byarangwe ari kubumaze kumenyera rwose na hantu heza I Musanze banumva ari naho na spending igihe kinini kuruta uko nakimara I Kigali ubona ari na hantu haryoshye hashyushye ku abantu basohaje twasohokera rimwe ukabona birashyushye wenda kwa ka hageza abajya Kigali kwa katanda ubundi nko mu mibyizi ubuzima bwa Musanze nk'umuntu wowe wamenyera I Kigali wavukiye Kigali ubona Musanze imeze ite kuva kuwa mbere kujya ku cyumweru Musanze kuva kuwa mbere mubona ari sawa ariko by'umweru ariko muri weekend na ahantu haba hari abazungu cyane abanyamahanga kubera kuza kureba ibyiza bitatse u Rwanda ibyinshi biri hariya cyane cyane kureba yego ingagi n'ibindi usanga hashyushye cyane harashyushye par rapport yuko usanga muri Kigali wenda abantu basohoka za nijoro bajya mu tubyiniro ariko ho kuva mu gitondo kugera nimugoroba muvumazi bari sawa cyane reka rero noneho tumere nk'aba twigarukiye mu mpira by'umwihariko duse n'abasubira inyuma migi umwaka wa mbere mu butoza wari ushoje gukina usoreza mu ikipe ya polisi nagira ngo nkubaze ntago ari ntago washoje huti huti niko wifuzaga gusoza umupira w'amaguru cyangwa hari ikintu cyatumye usoza ariko mu byukuri utifuzaga gusoza kariyeri yawe mu mpira w'amaguru nibyo koko yewe navuga yuko mu gusoza kariyeri yanjye nabitekerejeho ni ibintu nicaye mbanza kubitekerezaho ntago ari ibintu byaje gutya gusa murabyibuka nkiri muri KMC muri Tanzania nafashe decision yo kudemissiona mu ikipe y'igihugu bitewe nuko wenda umuntu aba yiyumva imbaraga ukugenda ukinari gi imbaraga wumva zigenda zishira nanjye mu buryo niyumvaga numvishe na demissiona mu ikipe y'igihugu kuko numvaga ibyo nari nsigaye ntanga muri club no mu ikipe y'igihugu bitari guhura bigeze umfata decision mesa kamwe ndavuga nti ibyo ari byo byose ekipe y'igihugu umuntu abagomba kuyitangira ijana na 20 cyangwa na 50 ku ijana ibyo sinyi bishoboye reka imbaraga zisigaye nziharire club none nge ntanga byinshi kurushaho nafashe decision rero nyuma yaho nza gutekereza nsanga igihe cyaba ari iki kigeze kugira ngo mbe nanasezera gukina kariyeri none ya football kariyeri ya football kugira ngo ndebe ibindi nerekezamo navuga ko cyari cyo gihe ariko migi nta nta pressure y'abakunzi b'umupira pressure y'itangazamakuru kuko hari gihe bigeraho bakavuga bati uyu muntu arakuze n'agende agende akabivamo na n'uri gutuma ikipe imera gucya bakatangira no kukugerekaho umusaruro wayo mubi bavuga ngo ni wowe ngo abakinyi ngo bakuze ngo bateze imbogamizi bazana umwiryane ngo ntabumve abantu bakabitogota rwose bakabivuga bagasanga byafexe umukinyi runaka nibyo koko muri football ibyo nibijya bibura ariko ndibwira yuko ntago nari ngeze igihe cyo gukura cyane kuko imbaraga nari nzi ifite zo kuba natanga umusaruro muri club bitewe nuko n'urwego wenda na championa ibiriho niba narabashaga gutanga umusaruro muri championa iri mu mashampiyona meza akomeye muri Afrika yo muri Tanzania yo mu Rwanda ndibwira yuko itari kunanira navuga yuko bira abafana bamwe na bamwe bitewe nuko bari basanzwe bakuzi wenda igihe nari ndi muri APR ndi mu bihe byiza mfite imbaraga ntsindi bitego ugasanga ukinye match ebyiri eshatu nta gitego ukumva umufana hari ibyo kwifuza wo wamumenyereje utakibasha gutanga cyangwa wenda ukinye imikino itatu indi biri wenda ntukinye bitewe n'ibibazo by'imvune n'iki cyangwa n'umunaniro nabyo bakavuga bati ntago bimeze neza nagize amahirwe muri kariyeri yanjye ntago nigeze mpura n'imvune nyinshi ntago nigeze ngira ibibazo by'imvune navuga yuko ni igihe cyari kigeze nta pressure nimwe yigeze injyaho muranabyibuka neza ndibuka niba nibeshye match ya nyuma nakinye ya championa yari Police na APR FC iyo match nari maze n'igihe kinini ntakina noneho nza kugirirwa amahirwe nkine iyo match niba munabyibuka ninge wacaguye nka man of the match na nyuma y'imyaka 13 Police datsinda APR iyo match twarayitsinze niho nahise mvuga nti igihe ni iki mu bihe byiza nk'umuntu wagiranye ibihe byiza n'abanyarwanda muri football reka hatazagira wanamugani n'utangira kuvuga ati bandambirwe muri make niyo mpamvu nafashe decision none ubwo ko nta ubundi abantu bakunda kwifuza ko basoza kariyeri habaye akantu ko kakamenyetso kuko yasezeye ibirori bikabaho abantu bakunzi bakaza bakakubwira bati rwose waratuyambye ko nta byabayeho ntubona ko washoje mu buryo butanoze reka mbyite gutyo ikindi uburyo n'abakinyi bakiniye wenda ikipe y'igihugu uburyo basezererwaho wenda ngo mufashe oya ratuvangije oya ntacyo ibyo ikipe y'igihugu ni ibindi oya ntacyo kugira ngo bitwarire rimwe uburyo umukinyi yaseze usoje kariyeri uburyo yibitwarira rimwe cyangwa uburyo bifatwa ikipe y'igihugu bifite umwihariko ushobora gusoza
wenda bitewe nuko badaheruka kuguhamagara ukavuga uti mfashe icyemezo cyo kurikiraho ariko muri crepe ni wowe ufata icyemezo ukavuga uti njewe ndagiye ubwo bivuze ko ushatse wanagena nicyo nshaka kuvuga ushatse wanagena n'uburyo ugendamo wenda ukavuga uti ku mukino runaka rwose ndifuza kuba ari bwo nasezera ku mupira w'amaguru nibyo koko navuga yuko ibyo binago byabaye bitewe nuko namaze gufata decision muri jewe yo kuba na retiringa namaze kubona already akandi kazi kanyerekeza mu butoze ibyo bintu narabiteganyaga ari ku mwanyu mbana mutoya kuko igihe nari namaze gufata decision mvuga ni uyu munsi ndabihagaritse ibyo gukina nari mfite offers igeze ngo muri ebyiri cyangwa eshatu hari amakipe ari kunyifuza kandi asaba ko mu gitondo buri buke njya gutangira akazi ariko nafata umwanya mbikuye ku mutima nkashimira cyane ikipe ya PRFC ubuyobozi bw'ikipe ya PRFC ndetse n'abafana babo kuko niba mubyibuka neza baranzirikanye kuri match bari bakinye na Marine niba nibuka neza inyamirambo bankorera ya gicuti bayitegura kubera jyewe bankorera ikintu cyiza cyane gisa no kunsezera no kuvuga yuko barekonesa ibihe byiza twagiranye ni ibintu byiza byo gushimira cyane mbikuye ku mutima ndabashimira ariko bashimira buri gihe kuko bambereye ababyeyi mu myaka yose namaze muri APR ndetse na n'uyu munsi baracyara ababyeyi banjye muri kariyeri y'ubutoza bangira inama bamba hafi ndibwira yuko icyatumye wenda uwo mwanya utabaho habayeho guhita mfata izindi nshingano byihuse bituma nabona umwanya wo kubitegura ayo makrebe wenda yagushakaga nayo watumeneraho ibangarika nayo kuko twakubonye muri Musanze ukatubwira uti hari n'izindi zari zivuje nari mfite offres igeze ngo muri eshatu harimo offre ya Kiyovu Sport ariko Kiyovu Sport yaje trotari niko nabivuga ubundi reka ngiye nkunda kuvugisha kuri wari kujyayo nk'umukinnyi kandi oya nari kujyayo nk'umukoci urumva mu buzima bwanjye murabizi ko ngitangira gukina umupira nahereye muri Kiyovu naramasaga muri Kiyovu urumva niho natangiriye kariyeri y'ubukinnyi noneho ra Genesis iza kumfata Ive yarangyana mu bana batarengeje imyaka 15 ntangiramo gutyo ariko urumva yuko kariyeri yanjye muri makeya y'umupira yatangiriye muri Kiyovu Kiyovu ni ikipe nakuze ndeba kuko navukiye kumumena buri segonde uko nabaga mvuye ku ishuri cyangwa nta zindi nta bindi ndimo nabaga ndi ku kibuga Kiyovu urumva niyo kipe yabaga indi ku mutima nageza aho rero ndavuga nti nk'umuntu watangiriye muri Kiyovu nifuza gusoreza muri Kiyovu nkiva muri KMC nkigaruka ntaranavugana na polisi nifuje kujya gukinira Kiyovu ndavuga nti ibyo ari byo byose reka ngende nyirire Kiyovu umwaka umwe ibiri noneho mite nsezerere muri Kiyovu nicyo cyari cyifuzo cyanjye n'ama interview nagiye nkora mbere hose numvaga nzasoreza muri Kiyovu ariko ntago byamiriye kuko nasabye uwari umuyobozi wa Kiyovu Sport Juvenal mubwira yuko nsigaje nk'umwaka umwe ibiri kugira ngo ndangize kariyeri yo gukina umupira musaba yuko twahura tukaganira noneho nkaba naza nkabakinira nk'umwaka umwe nkahita nsorezamo ariko navuga yuko ntago byakunze wenda kubera plan Kiyovu yari ifite nyuma yaho aho mariye gufata decision yo gusezera nari mfite offre ya Musanze of course nari mfite offre ya Interforce Interforce yari iri mu cyiciro cya kabiri mutoza wabo yifuzaga ko dukora n'uwo bitaga ngabo n'abayobozi ba Interforce umuyobozi wa Interforce twari twabivuganyeho noneho hahitazaho na offre ya Kiyovu urumva nari mfite offre zigeze mu nko muri eshatu ariko ndareba nsangaho naba mfite amahirwe menshi yo kugira ngo na improving muri kariyeri y'ubutoza ni muri Musanze kubera Rumumba Sostene wari waranyigishije ari umwarimu wanjye mu gihe nari inangiye umwuga w'ubutoza. Okay, hanyuma migi uyu munsi iyo urebye nyuma yuko uhagaritse umupira ugasubiramo ukavuga uti njya gutangira umupira nari mfite izi ntego izi n'izi hari ikintu ubona wifuzaga kugeraho muri kariyeri y'umupira utagezeho uvuga uti ndamutse rwose ngize amahirwe cyangwa se ntabwo byankundiye kongera kuri iyi ntego nari mfite. Muri kariyeri nkiri umukinnyi ni byinshi nifuzaga kuba nageraho wenda ntagezeho ariko buriya Imana igira inzira nyinshi muri ibyo bintu nifuzaga kuzarangiza kariyeri byibuze mu ikipe y'igihugu fashije ikipe y'igihugu kuba yajya mu gikombe cya Afrika nk'uko bakuru bacu batubanjirije bari barabikoze ibyo ntago nabigezeho ariko nanone muri club nifuzaga byibuze umunsi umwe
kuzageza ikipe ya APRFC mu matsinda ariko nabwo ntago byakunze navuga yuko ibyo bintu nibyo bintu njya nicuza cyane cyangwa njya ntekereza ko ntigeze ngeraho muri kariyeri yange y'ubukinnyi kuko ni Palmarès ikomeye kumva umukinnyi wageze mu matsinda buriya abakinnyi ba Rayon Sport bayijyanye mu matsinda tujye tububaha tujye tububaha bakoze igikorwa gikomeye twe byaratunaniye nanifuriza abagenzi banje bakiri muri kariyeri y'ubukinnyi gukora ibishoboka byose kugira ngo bazagere aho ngaho twe tutigeze tushamikira igisubizo cyagakwandi kuba rukomeje ku kipe y'igihugu uko ngo wifuza kuzajyana mu gikombe cy'Afrika ariko gakwandi yigeze kukubaza ko utayisezeyemo nabwo mu buryo nubwo atari wowe wenyine mu buryo butakwiriye cyangwa se butari bwo nk'umukinnyi wari warayikiniye igihe kinini bavuga bati ntabwo wakabaye warasezeho kuriya cyangwa se warasezeye cyangwa ngo nabo bakoreje geste igaragaza ko nyine barekonesa icyo watanze muri icyo gihe ibyo ngibyo ndumva giye ku giti cyanjye ntacyo nishinja ibyo nasabwaga narabikoze ndumva ntacyo nishinja ibyo nasabwaga narabikoze kuba narateye intambwe nkegera abantu bose ndetse na ndumva na federation narayandikiye ndetse na copy nge na manager wanjye ariwe mudamu tuyiha ministeri ndumva yuko ibyo nasabwaga narabikoze ndumva nta kintu na kimwe nishinja nakoze ibintu binyuze mu mategeko kugira ngo nsezere kandi ndumva nta n'ikibazo na kimwe kiri ariko hari akantu sesetsemo wambwa ntaranagenda hari abantu bajya bakambaza bati bati migi rero mati manager ni umudamu bati ubwo se bati mugira neza Jean Baptiste bati ubwo ntibirangira uri manager muri kariyeri yawe abaye na manager no mu rugo oya nibyo birumvikana buriya wenda batazi inshingano z'umu agent cyangwa manager wamufitanye amasezerano kandi ayo masezerano hari ingingo ivuga ngo igihe iki niki ubonye ikipe hari pourcentage izinizi zigomba kuvaho zikamujyaho urumva rero ugize amahirwe nkuko nguko ukaba ufite manager ari nawe mudamu wawe nkuko bimeze iwanje bya bintu byakagombye gusohoka bijya handi biragaruka bikaza muri famiye nanone bigakora mu vugo oya bo banagobekamo na kandi bati iyo bigeze mu rugo migi yifuza kugura inzu umugore atabishaka hari giye byaba ngombwa inzu niyugurwa oya nubundi atari manager ufite manager wundi ukaza ugashaka kugura inzu cyangwa umugore atabishaka ntago biba ari byiza kuko umugore ni umufasha mwese mugomba kunganirana ntacyo wakora mudashyize hamwe niyo mpamvu twicara mu rugo tugafata ariko migi wa mugani waduha itandukaniro rya mbere yuko ajya muri management ya kariyeri yawe na mbere yuko mumenyana bitandukaniye hehe itandukaniro ririmo ni rinini cyane nakubeshye navuga yuko ntaramenya na Gisa narasesaguraga cyane hari gihe nabonye udufaranga twinshi muri APR kutanywa se wayakira jiste ushobora kubutanywa ari kukanywesha ushobora ko ukamufite ugasenge ubuye muri kariyeri yaramwegeshaga cyane abantu banzi ngikina no muri la jeunesse buriya nagize amahirwe yo kujya mpamagarwa mu ikipe y'igihugu ndetse n'ikipe z'abana buriya habaga amasekafa yaberaga za Zanzibar za Tanzania tukagenda bakaduha amadolari 300 tugatsinda bakaduha 700 yabaga ari menshi icyo gihe ariko narazaga kuri alimentation ikintu cyambere wenda rewo ni dasa arabizi narazaga nkafata abana bose twakinaraga muri la jeunesse nkahita mbajyana ufata buri wese agafata mpaka bugake ubundi rimwe na rimwe nkabashyira muri coaster tugasohoka byose biri ku mutwe wanjye urumva nta nuze nta ntumbero nari mfite ariko haziye umenyanye nagise ubusambo nago navuga ko ari ubusambo ahubwo yaraje afasha ku managinga buriya iyo umuntu akurusha amashuri hari byinshi abakurusha aramfasha ku managinga muri ibyo bintu ni byinshi mushimira twagizemo amazu dufite amazu ari ni byinshi twagezeho ariko nibwira ko iyo yataza kubaho bashobora kuba ari nange mba meze nk'abakinnyi bamwe n'abamwe bagize kariyeri nziza hano ariko hanyuma migereka ni twongere tugaruke ku mupira cyane cyane uri gusoza kariyeri wigeze gukomoza ku naper ibyo yagukoreye muri gukina na Marine bari gukina na Marine umukino wa gicuti ubifata nkaho nyine wenda ari bwo wagusezeye ariko nanone kuri super coupe ya Rayon Sport naper ubwo ikipe ya APR yabatsindaga bitego bitatu ku busitsinda APR
aperi harya byagenze gutera ko numva hari akantu kabaye bati mugira neza ni gote ni iki gikombe niwe biragenda gutera aperi vuga ngo ira bugituri sinzi ni byo scenario muyibuka cyangwa se nawe uyibuka mugira neza Jean Baptiste Rayon Sport ibinyobetse aperi bitego bitatu kubusa urya munsi uburyo ki waruteguwe na aperi yari yaguteguye byari bimeze bite bimaze kuba bitatu kubusa igikombe kigi byagenze bite Eh urakoze rero ni dasi nibyo biri mu bintu ntashobora kuzanibagirwa naka kanya ubigaruye mba numva yihangana kubitekerezaho cyane mwana wa mama rwose nuko ntakunda urumva niba ikipe nka peri ifashe decision ikavuga iti uyu musore twarabanye twagiranye ibihe byiza reka tumusezere neza mu cyubahiro abantu bose babireba kuri match y'icyubahiro iriya bakagwa agaciro ndashimira na Ferwafa na ministeri kuko nibo babigizemo n'uruhare cyane ndetse na APR baramamagaye ndi Musanze ndaza barambira ati niho uzajyana igikombe niho ugomba kujyana igikombe mbere y'amakipe numva biranshimishije abafana ba APR baza biteguye kunsezera neza numvaga ari ibintu ntashobora kuzibagirwa mu buzima bwanje ariko byaje kurangira nabi niko nabivuga igikombe nibyo naragitwaye ngitwara muri kondisiyo zikomeye abareyo bari kokereje barimo kuvuga bati uriya muntu asanzwe twanga noneho ubwaje anatwaye igikombe mu gihe cyagiye muri igikombe cyamaze kugura bati yanateguye nakubakano bekaga bavuze byinshi bati cyamaze no kugenda n'iki n'iki ariko ku mutima wanjye nkavuga nti iyi ni urwibutso ntazibagirwa mu buzima ariko navuga yuko byarangiye nabi aho nari nicaye igitego cya mbere cyagiyemo mbona yuko bishoboka ko APR ishobora kwishyura cya kabiri kijyamo cya gatatu kigiyemo Leonidas sinkubeshaho nari nicaye nuko wenda abari security cyangwa ntanzira ya hafi wari kunyonyomba gacaho oya abe no kunyonyomba ku mutima naravugaga nti mfite ubushobozi nagiterura nkakiruka aravuze nti mfite ubushobozi habura iminota nk'ita cya gatatu cyamaze kujyamo naravuze nti nka mfite ubushobozi cyangwa ntakirigisa mu nda yahita ngifata nkabaca muri umwe nkakirukanka ariko buriya niko byari biteguye nda Felicite Rayon Sport yagize match nziza reka tuze mu kanya gatomeye twihanganire Eza Jean Baptiste ubundi ganira na migi wowe uri kuri YouTube kibazo wohereza yo turacyakira aragisubiza kandi rero natwe niko tugenda tuganira nawe nyine tumubaza hanyuma mugirane watubwiye inzira wanyuze muri kariyeri yawe ama ekipa anyuzemo hano mu Rwanda gukina mu karere ndetse muri champion ikomeye ariko kuba warasoje kariyeri yawe harya tatu rangirije aho umuntu yaravuze ati arabura iminota 5 ngenda niruke Ati ndumva nakwiruka. Kibaga kwire ko waranagiye. Urarangiye rero bareyo baratangiye bati hu. Akicyo naza kugikomerezaho. Bati murera we, bati hu. Induru ziravuze. Wagiye hehe nyine byagenze gute wiyumvaga gute? Wahise ujya hehe ko cyagiye nyine cyari kimaze kugenda. Juste icyakurikiyeho nuko match yararangiye igikombe kiratangwa. Noneho ndindira yuko abantu bashira muri stade soka nduwanyuma. Abantu bose bashize muri stade icyakurikiyeho nararyamye mu gitondo saa 11 nari nateze yihuta nasubiye i Musanze ariko mu byukuri iri mu match yangoye kuyakira kubera ibintu byinshi abareyo bari bavuze ese nta bugira nimero zabo ngo bajye bakohamagara abandi bakwandike bakomwaze abareyo wenda nubwo batajya banyishimira ariko ngira inshuti nyinshi z'abafana ba Rayon Sport ndetse bahagaze pari uhereye no kuri barwa rutabura ni abantu b'inshuti zanjye cyane ese ako kuba batakwishimira ko katurutse kuki urumva Rayon Sport na APR ni abakeba ngenza naho navuga yuko igihe kinini cya kariyeri yo mu Rwanda nagikinnye muri APR kandi ni amakipe ahora ahanganye ikindi nari kapiteni urumva hari ama interview menshi yagendaga atangwa mbere ya match kumwe derby yabaga yashyushye rwose ntago wajya ku rugamba utize yari igihe rimwe na rimwe utanakubisemo n'amagambo yo guterwa rwose rimwe nkababwira nti bazaze ntacyo mbijeje amanota atatu tugomba kuyabona uko byagenda kose byanaduhira tukabatsinda bagatangira bati migara twanga ariko byaje kuba bibi cyane
aho navugaga ni njyewe muri carrière insigaje ntago nshobora gukinira ikipe ya Lyon Sport ariko abantu babyumvishe nabi cyangwa se mu buryo butandukanye ariko buri giye mpora mbisobanura icyo nashaka kuvuga nari insigaje sezo zitarenze byiri kugira ngo nsoze carrière yo gukina umupira mu buryo niyumvaga yego nono icyo kiganiro ndumva naranagikoreye kuri flash bambaza bati aka kanya Lyon Sport baje kugushaka ngo ubakinire wajyayo ndabwira nti ntago bishoboka kubera yuko igihe nsigaje cyo gukina umupira ibyo ntahayire yo ndu umusore sinajya kubibandimo kuri tayaringa ni muri urwo rwego navuze yuko ntakinira Lyon Sport ariko abantu benshi babyumva uburyo bitandukanye bituma tugira na beef hagati ariko sibundi ko watubwiye ko akunze na Kiyovu Sport wavugirutse nyine ari yubona kandi yo Kiyovu Sport nubundi kaba ariyo yahoze ari umukeba wa Lyon Sport mbere ya APR ubundi bwo byari kugukundira ko ku mutima wawe ukiri nuwo mwana kubwo bukeba bwa Kiyovu nariyo bwahoze ubundi bwo ntibwari bukurimo na mbere hose nubwo wenda bwakomejwe no kujya muri APR ubundi ntibwari bukuriho niba wara kuzufa na Kiyovu Sport uri ukurikirana ibya Kiyovu bya Kiyovu narabikurikiranaga ariko urumva nari narajya muri carrière yo gukina ngo mbijemo cyane Kiyovu nayimaze mu mwaka umwe nari narajya mu cyane ariko singubeshye muri APR ndi muri APR FC numvaga gutsindwa na Lyon Sport ari sakirireko none rero aho bikomereye carrière yawe ya Musanze twa tutarayigeraho uyigezemo Musanze yabaga ya katandatu yego champion n'ubundi ntirarangira Musanze ngewe nka ndayisaba Leon Das sinyiza igira amanota 40 na nyizigora muri za 30 naje ndi turaguringa baza kumfasha bavuga bati kigiye Musanze yagize 40 na hari mu mfite 40 na 43 ndakurahije sinzi Musanze igira 43 48 sinzi iyagira Musanze sinzi ibi ya gatatu nubwo champion we nitararangira ijya ku mwanya wa gatatu icyo ni cyambe nubwo yigeze no kubanza kuba ku mwanya wa mbere Musanze itikura Lyon Sport amaza namaza umukino ubanza nuwo kwishyura migi performance za Musanze kuva yageramo kugeza ubu ngubu harimo nabavuga bati aka nakaboko ka migi nirihe banga mwakoresheje kugeraho muri aha kuva mwatangira Musanze mugeze ahangaha murakoze cyane Leon Das nibyo Musanze navuga yuko uyu mwaka twagize ibihe byiza bikaba na byiza cyane kuri njyewe nka carrière yanjye ya mbere y'ubutoza nkahita nza mu ikipe nka Musanze tukagira nibihe byiza navuga yuko biba bifite aho biva nibyo ntago ari ibintu byiza na ikintu cy'ambere navuga twabonye support y'ubuyobozi yaba ari akarere yaba ari president wa ekipe Trump n'abantu babaye hafi cyane ya Musanze ndibuka yuko twageze kuri juru ya 12 tukiyoboye championa turi abambere byaranashobokaga yuko wenda twarangiza faza ra turi abambere ni nabyo twifuzaga ariko ntibyaje gukunda habayemo support y'ubuyobozi habamo abakinnyi kumva ibyo abatoza babasaba kwera yuko tutabeshyanye iyo utoza ibintu waciyemo birakorohera dufite umutoza navuga yuko si n'umutoza gusa ni n'umwarimu n'umuntu ngo bari kwigisha ari ya irwamagana ni irwamagana kirango n'umwarimu akaba n'umutoza navuga yuko yakinnye umupira arangije nanje nakinnye umupira Drogoba yakinnye umupira Gilbert nuko ni staff y'aba sportif none rero iyo muhuye n'abakinnyi babakinnyi cyane cyane babumvaga muri abakinnyi kandi wenda muri no ku rwego rusa n'ari rwiza ibyo umubwiye biroroha cyane kubyumva kuko ababona yuko umubwira ibyo waciyemo niyo mpamvu navuga yuko twagize abakinnyi bumva umukinnyi ukagerageza kumubwira ibintu ukanabimwereka rimwe na rimwe ukamwereka urugero mu kibuga noneho ukaba wana mu byamushyira kuri pressure ukamubwira uti niba njyewe nkoze aka kantu ndi kugusaba ndu umusaza wowe noneho umujene ukiri muri carrière aka kakunanira gute uko abakinnyi ba Musanze ndabashimira cyane n'abakinnyi bumva n'abakinnyi bari très discipliné noneho tukagira no nkuko nabivuze n'umwarimu ngiye mwita mwarimu sostene n'umutoza mwiza ndagira ngo mbabwire ko kuva natangira muri Musanze kuva kuri juru ya mbere dutangirana kugera uyu munsi nta mwitozo araza n'usanundi niba mbeshya agira umuntu unyomoza abanyamakuru se ko mba numva bari sinde bakabimuterekaho bavuga ngo haranaha yarahanyuze aratsindwa n'iki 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 ubwo nuko ari ubumenyi buke hari bwacu se navuga ko nta muhanuzi wabo nta muhanuzi wabo ariko ubajije nk'abantu bimusanze
bakubwira wenda bitabira imyitozo bakubwira imyitozo musanze ikora turakora cyane dukora kabiri ku munsi dukora mu gitondo na nimugoro kandi muri uko gukora kabiri ntago umukinnyi ashobora kuva mu myitozo ya mu gitondo agenda agiye mu rugo agiye guteka kuko abenshi n'abasiribateri ekipe ikora ibishoboka byose bakabona amafunguro bakabona amafrui ayo mata recuperation iba ari nziza noneho ya myitozo igahura na recuperation nziza kuri match ubona ari abasore bafite imbaraga navuga yuko nicyo kintu cyadufashije muri uyu mwaka ikindi navuga yuko twebwe turi nk'ijisho rya gatatu ry'umutoza nge na Drogba cyangwa se rya kabiri kuko uko umutoza wahagaze hariya match irimo gukomeza natwe tuba twiceye turimo turamureberera aho bitagenze neza tukamubwira tuti coacha remplacement twakoreye iningi urumva yuko turafashanya ariko navuga yuko 90% dufite umutoza mwiza cyane wenda sinzi niba bo kuri YouTube batagasesetsemo ariko barakubwira bati migi mu bijyanye ngo no gutegura ubwo sinzi ibyo bavuga niba ari gutegura makona niba ari gutegura abakinyi mu mutwe niba ariko baravuga ati migi gute ngo gutegura n'ose migi kwa ari umutoza mukuru uhari migi muravuga gutegura mushingiye kuri ako kantu ko gutegura uje mu baboka bavuga bakavuga gutegura sinzi icyo baba bashaka kuvuga kuko ntago ikipe yajya mu kibuga itateguwe oya ngo bavuga niba ngo mwarimo ibyo ntago bibaho ibyo ni imyumvire ibyo ni imyumvire na ibyo biravugwa cyane nagiye nanabigarukaho kenshi ikipe uragira gutya wajya gukina n'ikipe nkuru hano mu Rwanda wenda uri Musanze cyangwa uri Amagaju ukumva yuko Rayon Sports ni igomba gutsinda cyangwa APR ni igomba gutsinda waza wagira amahirwe wayitsinda bakavuga bati pate nakaboko kambe kipe yateguye none se boko baba batateguye ngo batsinde hanyuma ibyo kuvuga yuko ukanira ikipe ya Rayon Sports hanyuma wagira imbere ya APR ugasa nkaho woroshye cyangwa uregeza ibyo ntago nabyemera kuko njyewe buriya ntinyimana ishobora byose APR nibyo niyo kipe navuga niba ntibeshye idutsinze muri Cesare Retour ariko yaraturushije pe ikigali yadutsinze 2-1 twanayidominye cyane iraturusha turatsirwa Retour imusanze twageze ku munota wa 86 turi 1-1 tuza gukora amakosa mu minota ya nyuma iradutsinda migi nahurira hehe nibyo bintu icyo ni kimwe ikivuga yuko ngo nkanira ikipe ya Rayon Sports ntaga aribyo kubera bya bintu natangiye mvuga bifu twagiranye babyuririraho babyuririraho noneho kumva ngo nkunda APR bumva yuko igihe cyose Rayon Sports igiye gukina n'ikipe migarimo match irakomera kubera yuko migi ari gukorera APR ariko ntaga aribyo ese duhita tunakubita tubangura bya bindi bugeze gukomozaho nk'uwo mwaka utaha ubundi muri Musanze ufitemo amasezerano y'igihe kingana gute muri Musanze sigajemo amezi abiri ubwo se Rayon Sports ivuze ati natwe turabona dufite agakrize k'aba dore nta n'uwungirije bafite oya dore hari n'uwo kibashije noneho bati mugira neza tubonye ukuntu akunkumu ya makipe ari muri Musanze afatanye hano yadufashe uwamugeza akamugereka kuri Julien Mete cyangwa se tuka muzana nundi ariko mugira neza katubera umutoza wungirije ibya kariyeri yo gukina wavuze ko bitaba bijyanye n'igihe wari urimo ibyo ubutoza byo urakoze rero ni das ku kibazo cyiza mbonereho umwanya wo kugira ngo hari abantu benshi bamaze iminsi babimbaza mbonereho umwanya wo kubasubiza icyo kintu rwose ni kizongere no kugaruka njyewe ndi muri kariyeri nshya y'ubutoza nibwo nyitangira itandukanye na kariyeri nari ndimo y'ubukinnyi bansabye kuba cyangwa bambazaga kuba naza kuyikinira kandi ndimo ndasoza kariyeri bitakishobotse ubu ndi umutoza nibwo ngitangira nta kipe nimwe nashobora kuba najyamo gukora amakazi ariko nanone ikibazo kikaba ikingiki Rayon Sports nibyo wenda tuvuge turumvikanye cyangwa se irankeneye ngo nje kuba naba mu mutoza wungirije ufashe ndagiye kubw'amahirwe makeya ikipe ibuze umusaruro cyangwa se tutsinzwe na APR n'urugero bazavuga bati migi ni wa wundi ni wa APR yayihariye byagenze gute ni gutya na gutya ntage na kimwe ushobora kuzagira igihe kibi muri football abo gutsinda kunganya no gutsindwa ariko ndakeka ndamutse ngiye muri Rayon Sports igihe cyose natsindwa byaba biri kumu cyangwa si kipe yatsindwa ni kumutwe wanje nta wakumva ko ari mari chance cyangwa ari iby'umupira bavuga bati ni migi ntako ariko wafata risk kuko no mu gihe wayitikura ntabwo byaba ari ikuzo ryawe
Niko biba bimeze. Yoreska ntiwayifata se. Nta muntu utifuza kuba yajya gutoza mu ikipe nziza. Rayon Sport ni ikipe nziza kandi inkuru. Nta kuntu wakwanga kujya kwitoza ariko nanone ushobora kujyamo ugasanga ya kariyeri ya wifuzaga kijya imbere ugasanga uyishe mu mezi abiri. None se muri make ntiwajyayo. Ufata oya muri make wajyayo cyangwa ntiwajyayo no wamugana. Najyayo kuko nakazi ariko ariko wabugiye gufotana. Ni risque naba mfashe. Ubwo Jean boye ari umugabo nufata risque. Ahubwo Jean Fidèle ngiye wahari abayumva dore umutoza ngiye ndamumurangi. Sinjya ndanga ubundi. Oya Leonidas. Sinjya ibintu byo kuranga sinjya bikuye. Mu ijambo ntabwo igihe kiragira ndacyafite byinshi byo kwiga. Bomegiwe ndatukira aho hafi. Ndacyafite byinshi byo kwiga muri coaching nyimaze amezi abiri ndacyafite byinshi byo kwiga rwose ntago akakanya wajya kugitutu ibyo bigendane rero nanone sport cyangwa oya ibyo bigendane rero n'ikindi kibazo ngiye kukubaza waruvuze uti ndacyafite byinshi byo kwiga mu Rwanda dufite ikibazo urumwe mu bakinnyi bake barangije gukina bakumva babaye interese no gutoza ko abandi bahita babivamo bijyanye ni bibazo bikunda kuvugwa nyine muri uyu mupira w'amaguru mu Rwanda bagahita bajye kwikorera ibindi ariko nanone kubona ibyangombwa by'ubutoza nk'umutoza mukuru biragorana hari abakinyi ari abatoza bagiye bajye kubishakira i Burundi hari abagiye kujya gushakira muri Tanzania hari abagiye kubishakira muri Zambia migi uteganya iki kugira ngo uve ku rwego rumwe mu bijyanye n'ibyangombwa ku buryo hari igihe cyagira n'ikipe ikagukenera nk'umutoza mukuru hashingiye ku byangombwa nyine waba wabonye nibyo koko urakoze cyane Leonidas ikibazo cyiza nange nabanje kukigiraho dute cyane kwera yuko nko mu bihe bishize nta direct technique twagiraga ibyo bintu rero bikaba biduhesha amahirwe make ya byaduheshaga amahirwe make yo kuba tutagira ayo mahirwe yo gukorera za licence hano kwera yuko kafu ibicisha kuri direct technique yo mudafite direct technique ntago biba ari byiza nta nubwo babaye amahirwe bikaba ngombwa rero yuko ureba nk'ahantu ni Burundi, Uganda, hari nabagiye za Central Africa, za Tanzania, bo bamaze kubitegura bafite directeur technique, nono ukajya gukorera yo licence. Nicyo cyabanje kutugora hano mu Rwanda bituma ama licence tutabona uburyo bwo kuyakorera cyane. Ariko aho hazire directeur technique birimo biragenda bikemuka kuko n'ubu ngubu ndibwira yuko harimo abatoza barimo gukorera licence B. Nange rero nkuko warumbaje ngo ndateganya iki? Nange ndateganya mu minsi iri imbere kuba na natangira gukorera ama licence nk'ubu ngubu mfite gahunda na mfitanye gahunda n'abantu bo muri Federation ya Tanzania naganiriye nabo n'abantu Tanzania namaze imyaka 6 n'abantu twari tumaze kumenyerana mu Rwanda mbona bitinda cyane kuba wenda bakorera za licence C niyo ngerageje kubaza numva hano muri iyi minsi nta gahunda ihari mbajije iyo mbajije abantu babiri mu cyangwa babiri hafi nanjye ndateganya yuko mu kwa gatandatu shampiyona ni irangira nshobora kwerekeza mu gihugu cya Tanzania kuba najya gukomerezayo ushaka ibyangombwa kugeza kutubwira uti ntabwo ndabona binkundi cyangwa se ntabwo ndabona bishoboka ko nahita mva muri ekipe nka Musanze cyangwa ndi ma ekipe ameze gutyo ngo njye gutoza muri APR cyangwa Rayon Sport ubona bizagufata igihe kingana iki kugira ngo ujye kuri urwo rwego uvuge uti noneho ndabona nanjye nshobora kuba umutoza wungirije muri APR cyangwa Rayon Sport birumvikana bisaba licence bisaba ibyangombwa ikindi cyakabiri bisaba experience nkuko nabikubwiye nakinnye umupira ariko sinatoje kandi gukina no gutoza biratandukanye maze kubibona cyane kuko hari igihe nabaga ndi mu kibuga mbona umutoza arimo kuvuga nkibaza kuse kuca ko arimo kudushyira igitutu cyane dusaguriza kandi twe turi mu kibuga tubona ibintu byoroshye ariko mwabagabo mwiriya ntibiraryana irashyuha hari igihe ushiduka gutya wicaye ukabushiduka wageze mu kibuga warenze na metero nk'imwe warenze umurongo wagiye mu kibuga ariko byose ni iki nishya kubushaka insinzi niyo mpamvu navugaga nti ntago navuze ngo aka kanya nzakomereza muri Musanze oya ntago ariko nabivuze navuze ngo ndacyari muri Musanze ariko ntago ndagira experience yo kuba najye mu makipe makuru yego wenda nka za Rayon Sport Rayon Sport ni ikipe ibishaka ariko aribo bakwishakiye waza uka bakaza ariko twebwe turakubonamo ubushobozi ngwino twebwe turahari bakanagufasha no kubona wenda nayo mahugurwa cyangwa byose ariko banyishakiye rero nshobora kuba nagenda ariko akakanya rwose ntago ndi tayari yo kubona ese nk'aperi wabayemo wa mugani ntagiye yigitekereza kugwa mu murimo kuko aperi yigira mirimo myinshi sinabonye igira n'abatoza babiri b'abanyezamu bakavuga ati uyu muntu ni uwacu
nuwacu reka aze abane na bagushyira muri system wa mugani nibyo byangombwa boka abantu babishakiye adirize bananirwa kubishakira mugira neza no APR ni murugo niko nabivuga APR ni murugo nubwo nahavuye ariko buri ahantu umwana yakuriye ababyeyi bagukujije bahora ari ababyeyi nta kintu na kimwe turavugana kubyerekeranye ibyo ngibyo ariko nzi neza yuko ni murugo igihe cyose naba mbasabye service numva ntago bayinyima kuko banyifuriza ibyiza ikindi kandi n'abantu bari kumfasha mu buryo bwo kuba nagerageza gushaka ibyangombwa harimo nka president w'icyubahiro wayo cyane turaganira cyane umunsi kundi umuntu banyifuriza yuko natera imbere we munsi kundi ni mu rugo rere ni time nagiye hanyuma hanyuma migingira ngo wakini ikipe ya APR ari ikipe irimo abanyamahanga benshi batandukanye warukiri na mutoya uza no kuba muri APR y'abanyarwanda gusa ikipe ya APR yongeye kugaruka ku bakinyi b'abanyamahanga noneho uri muri kariyeri y'ubutoza tubwire football yacu cyangwa umupira w'amaguru wacu hano mu Rwanda urimo abanyamahanga ubona hari icyo uri buze gufasha iterambere wabaho bahozemo aba wowe wabahozemo yego APR bagaruye kuko izindi zo zari zibafite wenda ari bakeya baza kongera kwiyongeraho hari icyo ubona bishobora kuzahindura bijyanye n'aba banyamahanga ubonye uyu mwaka batangiye kwiyongera n'icyo biri buze gufasha abakinnyi none b'abanyarwanda bakina muri iyo ekipe kugira ngo turebe ko byibura hari abazatinda muri kariyeri nk'amwe nibyo koko ni ikibazo cyiza nakinye muri APR y'abanyamahanga ariko mu byukuri nakinanye n'abanyamahanga bazi umupira pe umuntu wakwibuka ba Bwari akibuka ba Bubakar Sadu akibuka ba Papi Fati Marehemu akibuka ba Basiraso akibuka ba Nyirenda na Chikwepo Msowea ba Dani Wagaruka ba Bagaru Bagore Johnson rumva nakinye muri APR twari turimo turi abanyarwanda benshi abo bita bangabo wa Rubeli ba Niyonzima Haruna ba Iranzi ariko ndagira ngo nkubwire abanyarwanda batarenze babiri nibo babaga ari abatitireri kandi muzi umupira Haruna yakinaga icyo cyari ko Haruna kugira ngo nawe akine muri iyo APR y'icyo gihe ni rimwe na rimwe yarakoze cyane turakora cyane ariko abo bita bayiranzi bangabo Albert uyu munsi yarakinaga ejo nakina urumva ko hari hari challenge agakina kuri Leopard akazongera kugaruka byatinze rwose hari hari challenge n'ukuvuga ngo nawe waricaraga hanze ukavuga uti nubwo nicaye ndabikwiriye hari hari umugabo ndabikwiriye ukareba ukavuga uti ese uyu muntu arandusha iki reka nange nkore cyane kugira ngo ibyo nibyo navuga yuko byanatugize ariko ukagira gutyo ugashinguza igitego bo batabonye oya kaya kubona bakona kiraje bareba rero ni dasi nibyo byatumye ngena nakura mu mutwe mu byerekeye football nahuye n'abantu ndavuga ni kuko nari mvuye muri family chain of course ngeze mu ikipe nka APR impu mushara mwiza abantu batabizi buriya cyovungiye yamembaga 130 naye taziri gihe amezi yabaga 3 bakama 10 bambwira bati twahembye abafite abagore abishyura amazu wo biwanyu nkumva ni sawa bahembye abanyamahanga ariko icyo gihe nkaba nari mfite umumanager bita Theodore Theodore yari yarambwiye ati ntarindwa ntarindwa yari yarambwiye ati ntuzagira ikibazo kuko nari mfite amagara make cyane mfite imbaraga nya akambwira ati ntugire ikibazo uzajya umara gukora tease isupu n'ikinono nge nzajya nguha twarangiza agatiza kanjyana hani imbere ya Rafiki yari akabari Kiyovu yakoreraga mu reception hari ya narabone Theodore ndamushima cyane akanyitaho ni ukuvuga ngo byatumye nkora cyane ndavuga ntese aka kanya APR ni inyirukana nzasubira muri bwa buzima bwo ku 30 nkakora cyane buri abantu bita babagore abantu bita baba ariko se niba atari banga uwavuye muri 30 wahereye kurangahe muri iyo kipe y'ingabo muri APR si banga urumva APR yaguze kontra yanjye bumvikanye APR yahaye Kiyovu miliyoni 17 ku mwaka umwe nari nsigaje ndi no mu bakinnyi baguzwe amafaranga menshi 2007 ngiye bampa miliyoni enye banangiza umushahara wa 200 yari menshi ra yari menshi cyane n'uyahembwa iki gihe asingiza Imana hari ikibazo tujya dukunda kubaza aba sportif twakira hano tukababaza tuti mu mupira w'amaguru w'u Rwanda cyane cyane ku bakinnyi b'abanyarwanda ni ubuhe mwanzi wa kariyeri y'umukinnyi w'umunyarwanda ubona bikunda kugora n'abakinnyi bamwe barumuna bawo ntugiye kuri sino muri football gusa umwanzi w'iterambere ry'umuntu ni discipline iyo utagira discipline buriya ntago ari ukuhura n'umuntu ukamusuza umwanzi w'iterambere ry'umuntu ni ikinyabupfura gike of course
ntago discipline ari ukuza niba duhuye nguha amaboko abiri ngupfukamire oya discipline kubiyemo ibintu byinshi cyane cyane nko kuba sportif cyangwa abakinnyi reka mvuga abakinnyi ba football kuko ari bona bayimo iyo uri umukinnyi ukoresha imbaraga nyinshi niba wakoze imyitozo ibiri ku munsi ukaza ukarara muri boate umaze amasaha ageze hafi mwica umutaruhuka ntago ushobora guhuza ngo utange umusaruro niba waraye mu bagore waraye mu nzoga ibyo bintu rwose ndakuraye bishobora kuguhira umwaka umwe ariko wa kabiri umubiri uzaba wacitse intege kuko urasohora cyane ariko ntiwinjiza rero navuga yuko umwanzi w'umuntu mwiterambere ry'umuntu ikinyabupfura giki ariko se ubwo nkiraho ngenge ngira ikibazo we ndakuzi rwose jana kwijana nk'abakinyi mufite icyo kinyabupfura kuki mwemera kuba hafi yaba nk'umukinyi akaza mu kibuga icyuka cye cy'urumogi kiri kucuncumukiraho ka kuko birazwi umwuka w'urumogi buryo utandukanye n'uwitabi risanzwe icyuka cy'ibiyoga ari kukikuvunderezaho umufuke mukora iki wenda kugira ngo cyangwa se mwakoraga iki nko kugira ngo abo bakinyi bagire ingeso mbi kandi bakiri batoya zigende urumva nta kindi iyo nk'ubu ngende umukinnyi nawe uri umukinnyi dukora akazi kamwe tuba turi kuri nivu imwe cyangwa ku rwego rumwe ariko nkanje nk'abo ndusha imyaka benshi nagiye mbagira inama hari abana benshi nagiye ngira inama tukicara hari n'abana natumiye bakaza kabisa iwanjye tukicara ekatuze ukamereza inama ngo bagende bagira bariya bakinye bagende bagira imyitwarire mibi ngaba bamwe bimogi ngaba bamwe ndi ababa mu bagore ngaba mwibi tindi gasani nyazi bigatuma kariyeri zabo zipfa mubagira inama neza bakanga bakigira akaraha kajyahe Navuga yuko harimo abumva ariko harimo nabandi ubona bigoye kumva ndibuka nkiri muri APR nigeze kwicara na nabakinyi barenze nka batatu nicaranye na Kongore umwana bitaga Kongore nabonaga ari umwana uzu mupira cyane ariko ukabona rwose hanze ikibuga bya yoga yose ukabona kuko yabaga hariya ku kimihurura ko aho academy ya APR yabaga ari kugasanga kenshi nimugoroba yatorotse yagiye bimeze gutya na gutya ndamwicaza ndamuganiriza nge nkura na papa we yambera umuhamya turaganira ndamubwira umwana wawe gutya na gutya arambwira ati jyumucunga naganiriye n'umuntu bita Marte twagize imana Fabrice nyiri muri APR naganiriye na Onesme naganiriye cyane inshuro nyinshi cyane n'umuntu bita Byiringiro Lage Lage nari nka mukuru we twicara tukaganira tugaplaninga Rage gutya na gutya yanifuje yuko nanamubera pare mu bukwe bwe ariko ntago nari mari na baga Tanzania urumva ko numuntu twari close cyane namugiraga inama bishoboka byose ariko aho naviriye muri APR ngiye muri Tanzania nsa nugiye kure bisa naho bihindutse noneho ngaruka mbese ari izindi level urumva yuko nageragezaga kugira abana benshi inama ni kimwe no muri Musanze ubu ngubu muri Musanze nicarana n'abakinnyi benshi cyane nkagerageza kumubwira nti nakubonye gutya icyubura ni Musanze kera yabaga indiri ya bene nk'abo ngabo ariko ubumenya byarahinda wasanga guhananiranye kubera discipline hano Kigali ariho yerekeje ba Saddam Hussein Musanze ariko ubu ni Musanze iri trade discipline Musanze dufite abakinnyi bari trade discipline kabisa ariko bibaye umwaka pekera hari yabaga indiri ya ni bwo nge nyijyamo ibyashize simbizi ariko ndagira ngo ngushimira abakinnyi ba Musanze iyo tuvuze ngo lokale ni saa 11 bose baba bahageze biragaragara no ku musaruro iyo bavuze bati inama kocara konana inama n'abakinnyi saa 2 saa moya n'igice bose baba bahageze bese kuko twashyize akantu gasana ko kubatera ubwoba cyangwa se urumva umukinnyi n'umuntu wese muri rusange mu buzima busanzwe yumubwiye kuri bumukata amafaranga nahita no kuvuga ngo twashyizeho ibyiciro ukererwa imyitozo iminota 5 hari amafaranga runaka 10 usibye utavuze ndumva mwarabidetaye rwose arabonye kuri social media cyane rwose ubu ngubu bakinye bari trade discipline navuga nuko ari naho umusaruro urimo kuba hanyuma migi kuba ama equipe ya hano mu Rwanda atagira abajyanama mu by'imitekerereze cyangwa mu by'ubuzima bwa buri munsi bw'abakinnyi kugira ngo byibura abe harimo abo ba psychologue bashobora gufasha umukinnyi kuko umukinnyi ashobora kuba afite ibibazo bitandukanye mu muryango umukinnyi ashobora kuba amaze amezi adahembwa ashobora kuba afite nizo discipline nkeya hari icyo aba psychologue babamarira hari icyo babafasha kugira ngo byibura n'umusaruro ubashe kuboneka
Eh birafasha cyane ariko ntekereza yuko mu Rwanda sinzi ko ari n'ikipe bafite ariko wabona yo kubishyura ariko ni ibintu bifasha cyane ni ibintu bifasha cyane kimwe nuko wenda no kutagira aba manager ba manager ba managing umukinyi nabyo bibibaza usanga umuntu wenda tuvuga vuye nko muri urugero rwa hafa vuye nko mu ntare mu bana ariko basigaye babagira ahubwo nuko nta bushobozi bafite ujya ku ngo nguyu ngo manager ngo umunyamakuru ngo niwe manager juste kuba undi harundi muhungu w'igisambo wenda umufasha kubona abagore ngo niwe manager urumva onaga ngo manager ufasha kubona abagore agufasha kubona no kwitwara neza mu kibuga rewo ni dasi urumva so mu manager ahubwo ni umupambe niko babyita usanga njewe niba rewo ni dasi ari inshuti yanjye duhura kama bibiri bitanu niba nanjye ngize amahirwe ikipe kanchaka ngo nanjye ndatukora mujyana urumva biratandukanye manager ujya ku managing ibintazi afite honosio nkaka kanya nshobora kukubwira nti umugore wanjye nago yize ibintu byo bya management cyangwa byo ku managing abakinnyi ariko umugore wanjye yabaye mu sportif yakoze mu itangaza bako kuri bya sport byose arabizi hari ibyo mwunganira nawe hari ibyo anyunganira ariko se ufasha umuntu umutoraguye mu muhanda n'umushuti wawe umujyanye imbere ya general president wa APR agiye kuganira nawe aramubwira iki kwanza cyicara hariya gusa araba yatiti nibyo niko kuri ubwo babura mutaka ubwo babura mutaka niba mubwira bati ni miliyoni ubwo ni ibyo ni haragaruka kubwira tafande yambwiye ati nime ntayire nageze ya magambo arabura ariko ufite umu manager muzima wabyize aragenda akakurebera muri kontra niyo mpamvu usanga abakinnyi b'abanyarwanda benshi bagira batajya bagirana ibibazo n'amakipe araza wakareba amafaranga areba muri kontra ikintu cy'ambere arebamo twumvikanye miliyoni 8 zirimo umushahara ni 200 arimo prime ni 50 birimo ibyo gusa ntagareba hari ibindi bimurenge niba bizakererwa wenda se bizatinda niba niko biba bimeze ngo ari muri kontra zawe ngo ari utuntu twumwihariko aba gufitemo gutanga assist igite gutsinze usanga byari bitandukanye n'ibyo aba pera ariko ngo ni hari wasinyaga niba ngo ari Burundi cyewe muri kontra zanje nagiye nsinya ntago nigeze njya muri ibyo bintu bya assist n'iki kwera yuko nge nawe umukaseri kugira ngo zabone yatanzaza zaguye 800 ngo nibibone Boni yabon umukaseri kugira ngo ubone yatanzaza assist ni ibibazo naragena niyo mpamvu navuze nti reka nshireho umuntu ufata umwanya kansomera kontra njya no muri Musanze barabizi najyanye umugore wanje bampaye kontra ndababwira nti okay mu minota 30 cyangwa isaha mbanze nyisome nyiho umudamu arayisoma amaze kuyisoma sangari mingingo zigeze nko mu 8 zitameze neza zidasobanutse habe na gato araza arababwira ati ntago bishoboka iravamo SG wari uriho bita Ibra amuhikaramu madame akajya avuga ati iyi ndayanze munsi akandikamo ndashaka ko bigenda gutya urumva yuko rero abo bakinnyi abakinnyi bo mu Rwanda ntago bafite abantu nkabo niyo mpamvu ujya kumva ngo wenda baramubwiye muri kontra birimo biri mu cyongereza mu gifaransa ntigeze abisoma akamubwira ati amafaranga yawe tuzayabona mu myaka 3 niba ari miliyoni 5 tuzaye tuguha 100 buri kwezi iryo 100 bari muha akarekramati hoya ikindi ntigeze asoma cyangwa tuzaguhembe ariko nituyabona hari umuntu utifuje ko tumuvuga izina arambiye umakoranye mu bintu bya detection muri academy ya Bayern Munich onabyo ntugende utabivuzeho kuko ko mufite ikibazo cyo kuba mwaratinze kwishyura ariko ibyo bintu murabijyamo nge ndumva mupanze amadosiye ibyo bintu nacyo nabivugaho nakirira kimwe nabivugaho rwose yigutamo uwo gushyira mu ntambwe uwo muntu ambabarire aravuga ati wenda bigiye yarabashije kugera kuri radio arashaka kuta kuguta mu mutego yigutamo mu mutego mu byamuzanye n'ibirimo ntabwo umuntu ati naduhe contact tubarizaho aho yishyuza na migi niba nawe bamurimo yungukire babonere ariko yere gushaka ko migingo ari wugira icyo bivugaho kandi yawa yase we nta muntu wafite mu byanza yaha yazageze akazagira icyo bivugaho ahubwo rero niba hari ibindi bitekerezo yo kuri YouTube wenda wabireba hanyuma tugahita twinjira mu kandi gace kanyuma k'amavubi amavubi rwose amavubi ndabona benshi bari kugaruka ku byo kuba yatoza rayo no kuba atayikunda kandi yabihaye umurongo yabihaye umwanya mugi rero tujye mu mavubi amavubi hari impaka nyinshi cyane njye iyo ntekereje wowe nka mugira neza Yohani Batisi tanga tekereza bakarekeze Olivier ubwo n'imbere yaho baharuna niyo nzima ni generation yawe bangabo wa Ruberi nuko nabandi bakinnyi banyuranye b'abanyarwanda pire
igitekerezo cyuko ngo hakongerwamo abanyamahanga cyo kugura nkugurugurira amakrebe ngewe nkandayisaba ku giti cyanjye numva ntagishimye cyane nagemera wowe ko wakinanye nabo abanyamahanga no mu ikipe y'igihugu hari n'impano ziri mu banyarwanda ubona ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikwiriye kubakika ite urakoze cyane rero ni dasi ikipe yacu y'igihugu navuga yuko muri iyi myaka yose ishize ntagihagaze neza muri rusange nta n'umuntu utabibona twibukiranye yuko amavubu bwaheruka mu gikombe cy'Afrika 2004 yarafitemo abanyamahanga ariko bindobanure bari abanyamahanga ubona bashoboye bindobanure aka kanya niba dufashe decision tukavuga tuti turabona wenda imbaraga z'abanyarwanda z'abakinnyi b'abanyarwanda ari nkeya biranagaragara ko rwose bakora ibyo bashoboye rwose baritanga bagira gutari ariko harakandi kantu kaburamo niba koko twifuza kujya mu gikombe cy'Afrika nange ndu umwe mu bashobora kwemera nkavugane reka nshake elema eshatu cyangwa inye nziza z'abanyamahanga z'indobanure zikora difference zize zidufashe kuko nubundi igihe amavubi aherukiramo twari dufitemo abanyamahanga bo bita bamanamana bari benshi navuga yuko ntago dukeneyemo elema nyinshi z'abanyamahanga kuko dufite abana b'abanyarwanda bazi umupira urebye aba baruboneka aba basefu n'abakinnyi beza ariko ntitwibagirwe yuko monde ya football ifite ikibazo cy'abataka hose no mu makrebu urareba eske umunyarwanda kakanyu ushobora gushyira kuri ataka ukavuga uti wenda mpuye na Maroke uyu nguye ni timer aragukorera difference nawe none se kuki tutari batuvuge tuti wenda reka dushaka abataka babiri beza bakora difference tubazane nange nemera yuko ibyo ngibyo bishoboka abanyamahanga beza bashoboye baza tugafatikanya bagafatanya n'abana b'abanyarwanda ndibwira yuko ukaba ari wo muturambye ntago ari wo muturambye nabyo biri mu byatuma ikipe y'igihugu yitwara neza ariko icyambere ngiye mbona ikipe y'igihugu ntago itegurwa neza nk'uko bigomba nanagikinira amavubi narabivuze na n'ubu ndacyabivuga niba uhamagaye abakinnyi ukabamagara umwe avuye mu Bufaransa undavuye Tanzania undavuye za Gormaya Kenya baraje bahuye icyumweru kimwe ntago rwose abo bantu bashobora guhuza ariko nk'iki kintu bakoze ni kiza cyo gushakira bashoboye se ntibahuza kuko n'izindi kipe no se migi izindi kipe ziko zikora FIFA neza isaba iminsi 5 ko ari bwo zigomba kwakabakinya mu club mbere yuko bakina umukino runaka nibyo ni iminsi 5 ariko rewo ni dasi iyo minsi 5 niba bagiye guhura bategura iyo match ya competition bakinye match amikare zingahe twebwe dukina zingahe ahubwo ikibazo na nizo match amikare nibyo narindi kuvuga nk'ubu bakoze ikintu kiza izi match amikare buriya match amikare ni nziza rewo nida match amikare abakinyi baraza bagakina ukareba uyu nguye afite week ukabikosora ariko se uhuje abo bantu mu minsi 5 nibigeze bahura na rimwe urabasaba umusaruro guhuza bazahuza gute ziriya kipe bahura iminsi 5 nibyo ariko kenshi barahura ujya kuvuka nka Nigeria yahamagaye abakinnyi ngo bahurire mu Bufaransa bagakina match amikare ejo bagahurira handi baramenyerana ariko twe dutegurwa nabi ijana ku ijana kabisa ikipe y'igihugu yacu ntago itegurwa mu buryo buri professional hari izindi zigira gutya zikananagamo n'abagiye bazikinira bakakora bagahabwamo imirimo yashyirahamwe amuheriye ku cyane uri rirashyirahamwe uririmo yitwa rya FAPA FAPA ndimo ngira ngo president wacu ni Murangwa ariko nibwira yuko ibyo bintu abashinzwe umupira w'amaguru mu Rwanda na nibo batureberera ndabizi nabo barimo kubyigaho kandi nziko mu minsi iri imbere bizagenda neza kuko buriya iyo ufite abari agent bakinnye umupira nuko nawoze nkubwira nkatwe muri Musanze tumeze nk'ababyeyi kumwana uramubwira uti iki ni kibi iki kireke iki nagiciyemo agahita byumva ku kazi ko wagiciyemo bitandukanye rero n'umuntu wabimubwira atarigeze abicamo ndibwira yuko Ferwafa na ministeri nabo nziko iryo riri yashyirahamwe bararizi kandi bari bahafi igihe cyose ni ibikorwa byinshi barifasha ndibwira yuko mu minsi iri imbere bizagenda neza nanigeze kukubaza nti urumwe mu bakinnyi bake birehere cyangwa bahisemo gukomeza kariyeri yo mupira w'amaguru mu butoza aba bandi babari agent baba ari abari agent benshi muri bo busanga iby'imipira w'amaguru barabizinutswe wowe
urumva ari kwizirika umutsi no gukomeza umutsi kuba ubirimo cyangwa nabo wababwira kuti ni nge ndabona ibintu mwanze kujyamo nyamara mwaka bayi mwarabigiyemo eh navuga yuko rega buriya umupira umupira ugira ibintu byinshi Leonidas singubeshye nange nkimara gusoza kariyeri yo gukina ntago nifuzaga kuba najya mu butozi singubeshye mbe open kabisa ntago nabyifuzaga nge n'umugore wanje twa twafashe decision kujya mu bindi by'umupira tukaba tubivuyemo ariko bitewe n'ubusabe bw'abafana bamwe na bamwe bagendaga banyandikira message nyinshi cyane abandi bakamamagara bati migi wagize kariyeri nziza waye wagiraga discipline hari ibintu abana bari kuzamuka ba bakwigiraho ni byiza ko ushobora kujya muri kariyeri y'ubutoza noneho icyatuma kugira ingingimire yo kutajyamo rero ni igiki umupira ugira ibintu byinshi umupira ugira ibintu byinshi rero ni dasi nabikubwiye ntago biba ari byiza kuba warakinnye nurangiza n'ucanga umuntu ajya gutuka hari nawe njya numva bita bashangaza kumva umuntu w'umugabo urahise ati dore shangaze ye baragutya na gutya bigeraho ngaho ugahita uvuga uti oya ariko se ubundi ibi bintu ndabimaramo iki reka mpindure kabisa buriya abakinnyi bagira ntuze mbi cyane hanze abakinnyi ba uzi ko hari ababyeyi bumva ko umukinnyi ari umuntu w'ikirara ku buryo wajya no ku witereta nk'umukobwa we yajya kugupresenta ati uyu ni we sheri wanjye bakavugira ukuri ati bari kiraraho batabangaba ni ndaya n'abanwara umugi ati abakinnyi buriya tugira izina ribi iyo ugize amahirwe rero ukabiva muri muzima hari uhita avuga ati reka nshaka ibindi ngiyemo nge muri business weze nge mu bucuruzi nge mu biki by'umupira byibagirwe kwera ibintu bo warahuriyemo nabyo nkeka yuko rera ari iyo mpamvu abantu benshi babivamo ariko nk'aba agent bacu bakinye ku rwego rwiza abantu benshi abana benshi bigiyeho bagiye babona cyane cyane nk'aba gatete twabonye ku makaye bakarikezi ba Murisa nibwira yuko ari bo ahubwo bakagombye kuza bakaba batoza bagatanga umurongo mwiza ku bantu barimo kuzamuka. Hanyuma migi wakinye ku rwego mpuzamahanga ariko ntiwigeze ukina ku mugabane w'Iburayi ku ruhande rwawe wumva atari esheke kuri wowe ese haba hari ama ekipe barigeza kwifuza muri kariyeri yawe wenda ntibize gukunda? Nibyo koko n'esheke navuga yuko n'esheke nagize ariko amahirwe narayabonye ndi mu bakinnyi bake yange na Niyonzima Haruna niba nibeshya twabonye amahirwe menshi yo kujya ku mugabane w'Iburayi ndibuka 2008 twagiye muri Sweden twari twigiye mu irushanwa ryitwaga Gosia Cup turagenda tugezeyo turakina tubana tumuntu umwanya wa gatatu twakuwemo n'abafaransa demi-finale asemeje Gosia handi ba Marcel bajya twumva ku maradio ngo mwatsinze ngo Brazil 8 kubusa ikaba ari Brazil bwo ndeba no muri paruwasi oya ntago Brazil nge nigeze mpura na yahubwo ushobora kuba byitiranyije n'igihe amavubi yagiye mu marushanwa niba ari mu Budage akajya tsinda abahinde 8 aho ntago narindi mu gihe ntago hari urimo twe twagiye mu marushanwa y'abana yajyanye mwajyanaga na Roger Parmegrene twari twajyanye na Roger Parmegrene turagenda tugira mu match meze twahuye na Zambia yo bitaga Chiporoporo y'abana ufite ikipe ikomeye zose turazitsinda demi-finale dukurwamo n'abafaransa gwe kimwe kubusa icyo gihe amakipe menshi yashimye ngena niyo nzima Haruna amarushanwa arangiye abandi bakinnyi bose baragaruka kena Haruna tugumayo ukwezi muri test turagenda tugezeho amakipe aradushima ariko urumva already badushyiraga mu bana niyo nzima Haruna akambwira ati turaguma mu bana gute ikigali turi muri nyenyeri bakabashyira mu bana bari munsi yanyu noneho abo bana nabo badushyizemo ugasanga ni ba bana batoya bana natwe tukara tukabona dufite isoni icyaje kubyica rero muri Sweden twaragiye turakora baradushima badushyira muri abo bana turagaruka nge narindi muri APR tugari na Haruna ngira ngo tugarutse ikigali kipe yandikira apera ariko ubwacu tubwira abayobozi tuti ahantu badushyize ni muri minime kabisa nyuma yaho duhita dukina ya kani y'abatarengeje imyaka 20 yabereye aha ariko se ubwo utararenga oya utararengaho babashyiraga muri minime kubera ko babona muri abana kubera ko imyaka basomaga imyaka bakabona byabaga byagenze bite oya icyo gihe twaragaruka icyo gihe twarabana ariko ntitubeshyane kuri taye ariko imyaka yari myinshi urumva igihe mu 2008
urumva uburyo umwana hariya w'imyaka wenda 6-7 kugeza ku 10 bangana bari umwana mutoya cyane wakuritiraho n'igihagararo cyacu n'ukuntu twetwa waranumye cyane urumva imibereho nyine nawe ukigane eh wagongana n'umwana akavuga ati reka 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 natwe ubwacu turareba turavugaho yayi ntagari revo yayi muri isezerere muri isezerere iburayi ugiye byicuza se Oya ndabyicuza ariko ibyo simbyicuza cyane icyo nicuza nicuza ikintu kimwe twagiye mu France mu ikipe bita Le Havre yo mu kiciro cya kabiri dukora teste tumaze gukora teste ikipe iradushima nge na Haruna nyine twaragendanaga kenshi ikipe iradushima imaze kudushima batwa batangira kutubwira ko tugiye gutangira ishuri ibintu nk'ibyo ndapasiyanta nicyo kintu njya nicuza cyane mu buzima Ariko hano twararaga ntago hari heza mu byukuri tutabeshyanyije ntago hari heza ni kwa kundi mu Faransa hano bara badushize muri stock badushize muri stock kabisa badushize muri stock urumva hari icyumba cyabaga kirimo imikubuzo amamashini no harimo ibitanda bibiri bampa kimwe na Haruna ikindi no tukajya dukora tize tukaza tukarya tukajya aho ngaho muri stock Haruna arareba arambwira ati oya ibi bintu ntago ari byo aba bantu baranadusuzuguye ariko nje kugiti cyanje kumva ko nagiye gukina iburayi bamaze no kutubwira ko badufashe bagiye kudushakira aho tuzajya twiga niki nge ndavuga naho kugira ngo nsubire kumumena ndapasiyanta hangaha umwaka umwe ibiri wenda nshobora kuba ngeze kuri ishuri bari kubashakira n'ibyo kwigamo iri shuri risanzwe n'umunyeshuri Haruna rero ati oya nge sinabyemeye Haruna kora iki arambwira ati dutahe ndamubwira nge nago ndi butahe tuguma hangaha dupasiyante Ariko subwo nibwo ntibari kubashyira mu ishuri ry'abana nabyo mukongera ku kamera mu niyo byaganishaga ariko nge numvaga na pasiyanta numwe naravugaga nti mwaka n'ubundi byose niri ni eh aho kugira ngo nsubire kumumena kujya gutesekera ya kumereka ahangana isaho Haruna yakoze iki twafashe telefone nari mfite telefone bari baraduhaye simu card ari ngewe ufite telefone Haruna nyaka telefone nk'umuntu ugiye guhamagara ahamagara president w'icyubahiro wa PRFC aramubwira atanu badushyize ahantu ni habi cyane afanda ati bimeze bitati mu mfotorere mu nyereka ayo mafoto turebe mujya gufotora amasafuriya mu fotore ama mashini amwe akubura ibibuga agira gutebe kubuza ibimodoka byapfuye Haruna bimweretse afanda ati oya ni mutahe igitaraga umukinyi w'ikipe y'igihugu numuntu w'igihugu cyubashywe nk'u Rwanda ntagagomba kurarana nkanga mufatite iki mutahe tubibwira babandi bari badushinzwe bo muri Le Havre directeur technique wa Le Havre aratubwira ati oya twamaze kubashyira muri systeme ntago mwagenda icyakurikiye niki Haruna yarambwiye ati dutahe ndamubwira turajya hehe hano ko twimyitike kadutegereza fande azaduhitike Haruna yaciye ku ruhande abona yuko ngiye bitandimo ahita afata ibintu bye byose sakoshe yarayisiga ahita agenda Mbyutse mu gitondo Haruna ndamubura. Kumbe Haruna afite contacte z'umumama umwe wabaga i Paris. Yagiye yambwiye kugenda ndabyanga n'iki n'iki abonye bitandi maragenda. Bigeze mu masaha 3 twari dufite imyitozo yagiye saa 2. Mbyutse umuntu ndamubura. Ngiye ku myitozo bati mugenzi wawe ari hehe nange sinza hari. Telefone yayitwaye. Bahamagara telefone bakavuga bati uyu muntu ari muri train. Birumvikana ko ari muri train arimo kugenda. Batangira gushyiraho abantu bamushakisha Haruna aragenda tumara icyumweru twaraburanye kontakte ubwo ngubwo z'i Kigali zose ntazo mfite telefone yarayitwaye yagiye atasezeye sinza hari umunsi wo gutangira izina naye ndababwira ni rero aho kugira ngo nzaguma ha mugenzi wanje ntaza hari mureke ntaho ubwo muzandikire ekipe niba munshaka nzagaruke nuko byagenze rero ndaza ngeze kuri airport i Paris umunsi wo gutaha igihe cyari cyaragerwa baramerekeza directeur technique wa Le Havre aramerekeza ngeze kuri airport nibwo nahuye na Haruna nawe afite isakoshi afite isakoshi ari kumwe n'umuntu muherekeje naje Haruna twatashye tutavugana kubera ibintu yari yarankoreye tutavugana ntaha kubera Haruna numvaga nzapasiyanta ariko kubera giye bahita bavuga bati uyu muntu nawe ashobora kuba afite imyumvire mibi nkuriye ese ikipe yo ntago nta kuntu bateganya guhindura wende imibereho ikipe ye nyine aho kubaraza mukavuga muti wenda turekara baturaza ahantu haye za tarahanga juste
twe twananiwe kwihangana navuga yuko twananiwe kwihangana muri icyo gihe gito ibyumweru bitatu twamaze mu twabaga muri stock pe kuhuzima bubi haruna we kwihangana biranga aravuga ati oya na president w'icyubahiro wa pera bibonye ati oya na mukinyi w'umunyarwanda ukinira kwiriye kuba muri stock ukwiriye kuba ahantu nka nagasuzugura koko kasuzugura koko kandi yes minota yacu ndabona yagiye ariko ni ngombwa byari ngombwa niyo twatahira.